Niba yatangira rusobanura game iyo ari. Twashyushye, twashyushye. Bagira vuba, bugira Bantu, vuba. mumeze Njyewe mute? Twebwe wayimbwiyeho, bo tumeze babwire. neza. Ubu tugiye gukina game imeze gutya. Ubushize Aroni yazanye Aroni wabivuze. Oya, barabikubujije. Ushize Papa Jay yazanye game ivuga kuntu Ubu nyine yo njye ndi kubyibuka ko ari ugufunga udutambaro. Nyine tugiye Wababwiye. kwambara udutambaro. Nyine bibabwire dukine. Bwabibabwire si urimo kwituma Oya, bibabwire. uca mu ijana. Tugiye gukina game yo kwifunga udutambaro mu maso, tukajya dukora move. Kandi ubushize wanyibye Umuvinze. kuri yawurute, ubu ngubu bwo wapi ni wibi. Umuvinze pa, ukongera ukaza gutya pa. Ibindi bikurikiyeho barabibona. Twatangiye. Fata umusego nzi niwongera kunyiba iyi noneho ni iyanjye, si iyawe, kugira ngo Twagiye. ubaye ba bantu ba Al-Shabaab. Ngaho funge. Banza. Mani gufu Banza, game ni iyanjye. Iyo ubushize yo kwibana njye nabonye itaraturyohanye. Banza. Okay, ngaho twagiye. Ni iminota mike, wikoreshe neza. Niwe se ubundi ngewe nari mfite igitekerezo. Iyo dukina, okay, bubu wavuze ko umuntu azajya amuvinga ku ruhande, umuntu navuga move ni ukumuvinga rimwe cyangwa se kabiri. Twese se tugakubita ahubwo? Uyu umwe n'uzajya uhita ukubita. Aha ntacyo. Mbese ubwo tuzaba tumenya gute wakubise? Kandi Turaba nyine twiye. Ngewe uvuze Ntacyo. move, ari wowe uzajya ukubita. Wavuga se ko wajya mu game cyangwa tuyihindure uko nguko ngiye ndi kuyivuga? Reka tuyihindure gutyo ndi kuyivuga. Urumva bukuyemo mbikwereke mubwire. Oya, kandi njye ndi kubyumva. Okay, nyine reba. Bitandukanye nyine uko Uvuze njyewe nari nyizi. Uvuze move ntabwo ari uri bukubite. Niba ugiye kuvuga move, Ubigize ngiye turagenda. Ubigize mabigibigi. Oya. Okay, ntacyo ngaho. Nuvuga wowe nuvuga move, sibyo, turagenda, umuntu azajya akubita imbere ya no gutya. Nimvuga Ntabwo ari move, gutya. Wowe ukubite. Wowe nuvuga move, nanjye nkubite. Twagiye. Ambara mbanze nkurebe ko wambaye. Twagiye rero. Ubushize ukuntu wanyibye twita du mbanze. Oya, uretse nanjye ndi kuzirika. Shaba ubugire vuba nkukubite. Egera inyuma neza ku buryo kandi ntabwo wemerewe kurenza. Ubundi abantu bazajya bashobora kwita abagore babo mu buryo bwemewe bajye babakubitira muri game. Egera hino mu gutya. buryo butabafungisha. Ni wowe utangira cyangwa njye utangira? Reka nangire. Move. Move. Niwe wari kuvuga. Okay, ntacyo, reka ari imvugo. Move, move. Ni wowe, ni wowe. Move. Vuga. Move. Move. Ni njyewe. Move. Oya, uretse gato, akiswa akideyera akido twagiye. Wabyishe gute? Uravuga move ukankubita, navuga move Nizo tuyikina nkagukubita. gute? Nuko nyine ni njyewe uvuga ugakubita. Bubu, reka Wavuga nkubwire. ngakubita. Reka nkubwire nyine, nkubwije ukuri kugira ngo kubera ko iyi tapi ivuga umuntu uhita umwumva ntabwo biryoha, n'undi umuntu aba Tuyikureho? umwumva. Oya, si ngombwa kuyikuraho, ahubwo kuko inavuga nyine, reka wowe fike ajya aza adufate, njyewe nipfuke njyenyine nkuhige, nagukubita gutya wowe ureba wakuyemo, ubwo ndameze gutya. Fike nurenga kuri iyi tapi uraba wibye. Njyewe ndaza nkuhiga, nkubita nkubita, ninkugeraho nawe wipfuke gutyo gutyo. Okay. Reka mbanze wowe ushyire ku ruhande, nturenge itapi, ujye witsimba uko witsimba ariko nturenge ku itapi. Ninkumva, okay. Letitsi, Letitsi, Jayira ko ari gusakuza cyane, twagiye. Ufunge neza ntunyire. Kuri kwisetsa. Nagukoze akira. Kurenga itapi ni ukwiba, uraba wibye, nturenga itapi, sibyo? Ngaho tugiye gutangira, itonde dutangire. Yampaye, reka dutangire. Amasogisi yaranguje. Ah, bubu ni gute waba uta Umva. Oya, kunkubita njye nta birimo. Twana twasetse. Ndarushye, nari ndi gukoresha imbaraga. Zana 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 vuba vuba. Nari ndi gukoresha imbaraga nyinshi cyane, nyinshi cyane, nyinshi cyane. Uvuye ku itapi. Abana babivuze. Oya oya, babivuze, ndabanza ndaswata. Bubu, dukiniriye. Abana sarimo aranyiba, se ari kurenga hano ku itapi, ngaho ibaze, ngwino. Oya, reka dukinira yo kwipfuka twese, ubu ni ukuri ndarushye. Muhanisha iki? Muhanisha iki? Inkoni, umufariso, cyangwa muterure mukubite hasi igo. Mbega ibiro, mbega ibiro shaka! Ahubwo game yawe ntabwo iryoshye nka yindi yanjye ya noza. Game yawe ntabwo iryoshye nka Reka yindi dukinire yanjye yo ya kwipfuka nihoze. Ngo ufite ibiro. Ndarushye, uzi ko unteruye nkahita numva nzunze isereri kubera ukuntu nari nabyegereje, umutima urimo gutera cyane. Oya, game yawe ntabwo iryoshye nka ya yindi. Oya, reka dukore iriya. Umva, ahubwo abantu rero twarabihoreye serious, ko dukoze video zigera nko muri 5 tutababwira ngo bakore subscribe, none nabo barabyihoreye. Reka tubaganirizaho gake mu gihe turi kuruhuka. Yesu we, si viens ici, viens. Oya, abantu nyine twakoze Urabona ka video- gasego naguhayemo kado katagize umumaro. Nyine twakoze video. Nagukubita. Twakoze video, hari abantu batwandikiye muri comment benshi, urumva, batubwira ngo ndi kwahagira. Kubera kunyura. Mbese ngo mubasha gusupporta ngo imyaka 2, we yumvaga ari n'2, abenshi bazi ko ari 2 yuzuye, ariko iracyaburaho amezi 2. Oya, harabura ukwezi kumwe imyaka 2 kuzura tubana. Nabo batubazaga ngo Ego, ubushize ngo ntabwo tuzababwire experience dufite nyine mu rugo. Ese mubasha kubana gute? Ese nyine ibyo kwihanganirana, iyo mwaserereye bigenda gute? Nyine ibintu nk'ibyo. Ubwo rero tuzashaka ukuntu ikiganiro gikurikiyeho tugikora aribyo tubabwira, sibyo? Tugende tubyegeranye, tubabwire ngo iyo twaserereye, kuko guserera buriya hari igihe abantu bazi ngo si bibaho, iyo mwagize crise Babyita gukwamanya amahembe. Nazibana zidakomanya amahembe. Iyo ngo twagize crise bigenda gute? Ese iyo mufite ibifaranga byinshi, nabwo ni urugero, bigenda gute? Ese ubundi Nyine ni muri iki? make, ubundi mubana gute? Mubana gute? Ubwo rero reka aricyo kiganiro tuzakora. N'ubundi game yawe wazanye Oya, nyine yari nuko wahise iryoshye. Si wowe wahise uyica, ugira uvuga ngo dukore ngo iyo kwipfuka, ngo umuntu umwe ngo ngo akagushakira. Agashaka undi nyine, urumva? Ariko iriya yawe, iriya yo kuvuga ngo nanone ariko itapi yaraburaga. Kereka dukoze hatari itapi. Tukajya tugenda nta muntu wumva aho undi agiye. Nta wumva aho undi muntu agiye, cyangwa se tuyikine, urumva? Umuntu uri bufate undi, uri bukubite undi, dukinire muri aka gace kose. Nugera ku myenda Ariko uramenya ko ugeze hariya. Nugera uri butsinde aze kwigurira ikintu ashaka kandi cye wenyine, ku mafaranga ye wenyine, ntabyo kuvuga ngo turagurirana. Ah, hariya yaba ari kure, wajya uncika. Nugenda wenda Fike akaba yakubwira ko ugiye kugera ku giti, Oya, nurenga hasi ubwo usitaye nko ku ivi. Kandi Fike ari we afite kamera, ari we aturebera. Nugenda ukagera mu itaka hano ruguru, uramenya ko Ahubwo se, wagezemo. Ariko ufata undi. Twazakinnye ya game yo kugira yo gushyira ibintu hano gutya. Ingahe? Ngo gute? Ubwo rero nyine ngo tuzakine Ya game yo gushyira ngino ry'ipome, ibiki, ibintu nyine nk'ibyo ngibyo, umuntu akajya ashakisha ikintu cyo wafashe akaba ari cyo urya kandi utitaye ko ari kibi. Ahubwo buretse gato, hari intuza, hari icyayi nagukoreye Oya. kinanura, nshaka kuguha, nta nubwo kiri ni ukugenda Oya, kiyorere bubu, Reka ngende kiyorere. nyizane gusa. Basi oya, kiyorere kuko Reka nirukanka ariko. Icyayi kinanura? Yego, kigabanya inda. Kigabanya inda. Umva, mukore subscribe, ni ukuri twe twarababwiye yuko twujuje 26,000 n'iki, twishimye n'ibiki n'iki, mujyaho muri benshi. None ubu nibwo mwatangiye gukora sub gake gake. Ni ukuri mwihangane muduhe subscribe, kuko nabonye aricyo kintu. Umva, umuntu wese winjiye muri ibi bintu ngo YouTube n'aba TikTok, Instagram, usanga abantu bose batangira kumva gusaba ikintu cyitwa gusaba, nubwo bavuga ngo nta muntu nasaba. Sinzi ikintu kiba kiri mu basubscribe cyangwa followers cyangwa iki. Umva, usanga umuntu uti umunsi kundi yumva yifuza ko aba afite bikuba kabiri, yagira 100,000, ejo akifuza miliyoni, yagira miliyoni, miliyoni 10 nyine. Urumva, ni uko bikorwa. Nawe ndujya ukurikirana ufite platform imwe muri izo, nawe urabizi ko ariko bigenda. Harimo indimu, Ubwo rero ginger, mise nkizana muri natwe muduhe plastique subscribe pe, twigirire abantu benshi. Ni icyayi. Byaba ubwo ibyo byihorere. Seriye. Nise bwo ko rurimo ruranava. Oya, ni amazi yatonyangiyeho inyuma, seriye. Byaba ubu byihorere. Ni ukuri harimo indimu, ni iki? Somaho Oya. wowe. No. Ngabi somaho turebe. Ni icyayi kinanura, ariko ese kuki wihuta? Kinyweho nawe, urabyibushye reka. Na unywa. Ese urashaka ko nyinywa akantu kanshaka ubwo urajya ubidahamo hariya? Oya, ni ukuri kw'Imana. Uri kurahira? Fishyira oya. Oya, bo burahiriye ibinyoma, vugisha ukuri. No, ndahiye ibinyoma. Oya, somaho wumve. Oya. Somaho wumve. Ngwino ubishyiremo Somaho turebe. wumve. Nyine bayitonze, ngwino ubishyiremo barebe. Somaho Reba ibi wumve. bintu. Ko biciriye, oya, birebeshemo, birebeshemo. Ase wuwa Nyine inywaho ni wumve. ibiki nyine? Ni ibiki? Reba. Ni icyayi kirimo ni amazi arimo indimu na ntuza na tangawizi. Sawa nyine, akira binyweho kubiciriye. Nywaho ariko. Kubiciriye. Nuko Ntabwo njye biri byibushye se. kundya hano, ese mfite inda ingana nk'iyi? Ariko mva birimo n'umunyu. Oya, nibwo ni Oya. tangawizi. Oya bubu. Ese wanyweye ukumva? Oya, okay, Ah, somaho ndabinywa nyuma ya wumve. kamera nakure. Oya, nywaho wumve. Nyine nakuraho kamera ndabinywera Oya, inyuma. njye ndashaka kubereka ko nsigaye narakuzaniye umuti unanura. Oya, Nuwanga ese kunywa undi, reka nkwereke. babibone ko Nubwo nkuru nyine, nubwo barya nkurusha bingahe, nubwo nkurusha 7, si wowe ugaragara Niyo nk'umuntu ubyibushye nkuzanira kundusha. ikintu cyo kunywa cyangwa noneho nta nubwo unyizera. Urakeka ko nakuroze. Iyo wabwiye Fike ngo ari iyo No, ari nta murozi, Oya, nta murozi. iyo ari we wazanye ibintu by'ibikamera numva ko ari ibipranka, kuko ibintu bisa gutya. Nese amazi arimo indimu aba ameze ate? Ni isukari wenda ubwo yagize, kuko harimo agasukari Ibintu ko gake. nari bubinywe. Ah, somaho gake wumve. Eh? Oya. Somaho ariko wumve. Oya bubu, uba witonze pe. Somaho wumve. Reba nawe ibi bintu. Ni indimu na ginger. Ibintu bisa gutya n'umukara n'ibiki byose, oya, Ni ahubwo wapi ginger. pe. Sawa ngaho.